Byarangiye. Imfura yanjye. Biretse, byarangiye. Imfura yanjye, imfura yanjye. Arahari. Mureke, reka mpamagare papa, reka mpamagare papa mwana. Eh? Ayiwe. Ma, Narahemutse, nabaye Oya, umubyeyi. oya, oya, nawe si wowe. Ntabakurenganya rwose. Mahumura. Narakwihakanye. Ma, Mwana oya, wanjye. nta kibazo, nawe ntabwo ari wowe. Halo? Narakwihakanye, kibondo. Papa, turi mu byishimo. Rurangirwa rero. Yaje muhamagare. Ma, ntabwo wishimye? Yibutse. Ntabwo Yibutse. wishimye? Ndababaye kuko Yibutse Iribagiza, yibuka n'izina rye rya kabiri, yibuka na wa muhungu. Yibutse rwose, ibintu byose yabyibutse. Mwana wanjye we. Tumureke akomeze yibuke, atubwire. Ariane disi. Mandeba Sawa. neza wawe. Uraza ryari se? Uraza ryari? Urabyibuye. Papa, ni ukuri. Warakuze. Ufite Ajya kuza. n'umuhungu mukuru. Arabwiye, papa arambwiye ngo tumureke byose abivuge, nta kibazo, ngo biramufasha. Ibi biraje. Ngo biramufasha. Umugabo wanjye ari hehe? Mureke tubwire, nta kibazo. Umugabo wanjye se yarapfuye? Ntabwo yapfuye. Mama. Ndimubwira ko ibintu bwavuze ari iby'ukuri. Ese ma, wumvaga ko nkubeshya ko? Mubwire ko umugabo wanjye niwe yapfuye, mwana we. Kandi ugiye. Umugabo wanjye Uyereka nakundaga. kurira. Mwareka Mumureke. kurira. Mumwihorere. Mumureke, papa arambwiye ngo Mumwihorere. mumureke, biraza kumufasha. Ma. Mbega mwana we, mana yagira intabera, nabigizemo, ndagukunda kibondo. Mana, ngenda. Mana, narakubabaje, warize ku bwanjye. Oya ma, nta kibazo pe, ahubwo ubu uratuma ndira, kandi ibintu byo kurira nabaye mbiretse, nabyikuyemo. Mama, mbabarira, reka kurira. Iribagi, murekarire uko abishaka, urumva? Mureke. Yo, warakuze disi. Ntabwo noneho uzi rurangirwa ma, ufite umusore. None se Yabaye umupolisi. rurangirwa ari? Ntabwo wari watubwiye ngo agiye ku masomo? Kamara, icara atubwire neza, urumva? Abana. Oya. Atubwire Ntabwo tubana. neza. Ariko arahari. Ikindi kandi arakurusha uburebure, uzajya kumusuhuza umurebe gutyo urarame. Ni umupolisi. Cyakora ndishimye, bino bintu biranshimishije. Ndishimye, mana. Reka nkubwize ukuri, Emi, muzehe n'umuvuzi pe. Papa ni wowe n'umuganga urenze. Kugira ngo nibagirwe abana nakuye. Muzehe n'umuganga, ndabyizeye. Noneho umva, mukuri ingofero. Ma, ntabwo ari wewe pe, kandi Imana njye Imana yarahabaye Kamara, Imana icyanakubwira yarahabaye ko pe. noneho Muzehe ni rurangirwa umuganga. abyumva kurenza uko Noneho uko ubitekereza. bigeze. Nawe yarabyaye. Yabyemeye. Ntabwo yigeze akurakara. Yarandakariye kuko ntabwo yigeze aza hano. Oya, ni akazi ma. Oya, Sinakubwiye ko aba ari mu kazi? Batubwiye ko yagiye ku masomo se ubundi? Nyine ndi kumva ubimubwira kugira abashe kubyumva, nawe ntabwo Yagiye mu utaza masomo, hano si ni ukukwanga. umupolisi, mwamubwiye ko ari umupolisi. Ni umupolisi. Narabimubwiye. Uzi ukuntu ufite umusore mwiza cyane? Ni n'umupolisi Arabizi. mukuru. Ni umupolisi Arabizi. mukuru. Ariko Mana, Umupolisi mukuru. ndagushimiye Mana, umpaye abana None se? banjye. Muzagira ubukwe bwiza, urugo rwanyu rube ndashyikirwa, imvura y'amahoro ibasakareho, urukundo rwanyu ntiruzigere ruhungabana. Susani Riribagiza, Imana ibaha umugisha, muzarambagiza imyaka kugeza mu busaza. Mwahuye nk'inyenyeri mu kirere, mucana urumuri rudasaza, mukundanye atari amarangamutima, ahubwo ni isezerano ryera, inkono y'urugo nyakuri. Imana niyo iririndira iyo mufatanye urunana, nta muyaga ubacamo. Muzagira ubukwe bwiza, urugo rwanyu rube indashyikirwa, imvura y'amahoro ibasakareho, urukundo rwanyu ntiruzigere ruhungabana. Susani Iribagiza, Imana ibaha umugisha. Muzarambagiza imyaka kugeza mu busasa. Susawe ntuzigera unyibagirwa, nahiribagiza umenye ko ari umuhire. Mukomeze guterana intege, ntakibasha kubatandukanya. Ibibazo ntibizamuzabitsinda, muzabyare mubeho mutere imbere. Urumuri urukundo rwanyu ruba urugero ku bandi bose. Muzagire ubukwe bwiza, urugo rwanyu rube ndashyikirwa. Imvura y'amahoro ibasakareho, urukundo rwanyu ntiruzigere ruhungabana. Susana iribagiza, Imana ibaha umugisha. Muzarambagiza imyaka kugeza mu busasa. Mukomeze mwambare neza, musangize isi urugero rwiza. Ubukwe bwanyu buba umugisha, muhindure n'abandi urukundo. Muzagire ubukwe bwiza. Susana iribagiza, muzagire urugo rw'amahoro. Urwo rugo rwera mwubatse ruzasakazwa n'ineza y'Imana, ruzabyara imbuto z'umugisha. Urumuri rwanyu ruzahoraho, cyose iribagiza. Urukundo rwanyu ruratwigisha. Urukundo rwanyu rwubatse ku nkingi z'ukuri, kwihangana no gusabana. Mubanye nk'abavandimwe n'abakunzi, nk'abaririmbyi b'indirimbo imwe. Amarira yanyuze mu mateka yanyu yahindutse ibisumizi by'ibyishimo. Umunsi w'ubukwe waje nk'izuba rimurikira imiryango yombi. Urwo rugo rwera mwubatse ruzasakazwa n'ineza y'Imana, muzabyara imbuto z'umugisha. Urumuri rwanyu ruzahoraho, cyose iribagiza. Urukundo rwanyu ruratwigisha. Nta rukundo bukuri rudaca mu mifu, ariko iyo mufatanye mubimena. Mukomeze mwizerane, musengere hamwe, mukomeze mushime Imana mu byiza no mu bikomeye. Mubimumuye amahoro mu muryango, abana banyu bazabasubiramo. Isi yose izabamenya nk'abubatse ku rutare. Urwo rugo ruzaba urugero rudashira. Urwo rugo rwera mwubatse ruzasakazwa n'ineza y'Imana, muzabyara imbuto z'umugisha. Urumuri rwanyu ruzahoraho, cyose iribagiza. Urukundo rwanyu ruratwigisha. Buri gitondo mukanguke mufite isengesho, buri nimugoroba muhoberane nk'abakundanye rwa mbere. Kandi mu nzozi mukomeze gusangira inzozi. Ubuzima bwanyu buhora ari indirimbo. Urwo rugo rwera ruhebuje rufite isoko y'uwabaremye, cyusa nayiriribagiza. Urakabyara mukarera. Byatumye dusabana, ibyishimo byadushashe, amarira y'ibyishimo atemba mu maso. Twahoberanye turaseka, urukundo rwari mu kirere. Cyusa na Iribagiza, ubu ni umunsi wa nyumbega ubukwe bwiza, mbega ibyishimo byinshi. Imiryango yaje yose n'inshuti, bambaye neza nk'abami n'abamikazi. Intambwe y'abageni yaturuhuye umutima, basaga n'abavuye mu ijuru. Amasaro y'Iribagiza yacanye umuriro, naho Cyusa yambaye nk'umugabo w'icyubahiro. Amashyi, indirimbo n'impundu byari byinshi, nta n'umwe wasigaye inyuma. Byatumye dusabana, ibyishimo byadushashe, amarira y'ibyishimo atemba mu maso. Twahoberanye turaseka, urukundo rwari mu kirere. Cyusa na Iribagiza, ubu ni umunsi wa nyumbega ubukwe bwiza, mbega ibyishimo byinshi. Ababyeyi barabyinnye, bararirimba, basabira abantu umugisha udashira. Inshuti ziravuga ibigwi byabo n'amasengesho yuzuye umutima. Kuva kuri DJ kugera ku muririmbyi, byari indirimbo zisusurutsa imitima. Kuri cake y'urukundo baracanye itara rigaragaza ko urugo rutangiye. Uruge dusabana, ibyishimo byadushashe, amarira y'ibyishimo atemba mu maso. Twahoberanye turaseka, urukundo rwari mu kirere. Cyusa na Iribagiza, ubu ni umunsi wa nyumbega ubukwe bwiza, mbega ibyishimo byinshi. Imyambaro y'urukundo si imyambaro gusa, mukikijwe n'urukundo si indabo gusa. Iminsi basize uyu munsi urabakira, ubuzima bushya bwatangiye, twabyakiriye twese. Duhaye amashyi Cyusa n'Iribagiza, twabaye abahamya b'urukundo rwabo. Nimugende amahoro, muzagaruke kudusura. Twatinye dusabana, ubukwe bwanyu n'amateka. Byatumye dusabana, ibyishimo byadushashe, amarira y'ibyishimo atemba mu maso. Twahoberanye turaseka, urukundo rwari mu kirere. Cyusa na Iribagiza, ubu ni umunsi wa nyumbega ubukwe bwiza, mbega ibyishimo byinshi. Ubukwe bwanyu n'amateka.